Si amakabya nkuru. Ewa, ubwo nari mvuye Dubayi, nari mfite amafaranga kandi mfite amafaranga menshi, nuko nari nshaka ahantu nakwifotoreza. Gusa aho nageraga hose nasangaga nta foto, wapi. Ndavuga reka ngiye kure, ahantu hose nazengurutse, umujyi wose ndawumara. Gisenyi, ndavuga ati Gisenyi wapi, nta bafotogarafe barimo. Narebaga amazu, nkareba hirya hino, nkagarura amaso nkabona wapi. Gusa ngira ngo numvishije ibintu bihumuye, nirukanka hafi yo kungonga, akaguru bari bagaciye. Nuko ngenda nkurikiye ahantu hari guhumura, numva ifoto inkurura. Nuko namanutse, ngeze ahantu ndavuga ati ahantu se numva ahantu harankuriye kabisa rwose, numva ifoto iri guhumura. Nuko nagezeyo nsanga cameraman ukeye cyane muri Gisenyi, abanza gukuraho background, arategura neza studio. Amaze kuyitegura ashyiraho na lens, nuko batangira kunkoraho riraka, banzingatiro, bansiga n'utuntu two ku minwa. Mbona mbaye icyuki kabisa, mbona nongeye gusubirana ubuzima. Nuko nsize utuntu two ku minwa, nsiga utwo ku mazuru, nsiga twanuza twa rouge bezo, nsiga utuntu twinshi cyane, mbona mbaye icyuki. Nuko yahise agenda atangira kunyereka posture, ndicara, nuko ahita atangira kumfotora. Wabereka amafoto yamfotoye we! O ex wanjye ko ahuye n'ibibazo we! O ufite chéri, iyi foto uyimwereke. Mbese nawe ushaka ifoto, hamagara izi nomero uri kubona.